ndagusuje kandi ngo ikaze nawe nane ku TV kanizere ko umeze neza cyane naho suri atandukanye nge nitwa aniko ingabiye hanyuma mu guhera ku munsi wejo niba tarije ubundi hari aka video kagiye ka trendinga kumbuga nkoranyambaga kagaragazaga umukobwa muto cyane mwiza bivuga yuko yera kuzigwa isabukuru ariko agashetera cyangwa se bakaza kuvuga uburyo ki ashaka nyine ngo gutera amashots cyangwa se nyine kunywa inzoga inshuro 9 inshuro 19 bingana n'imyaka yari yujuje. Iyo video yagiye kwirakwira hirya abantu bakayibona nk'urwenya umwe akavuga bati nibirangira se cyangwa se nyuma yo kunywa izi nzoga zingana kuno dikeri noneho bati biraza kugenda gute n'ibindi byinshi. Kuri ubu rero amakuru ahari amakuru aturuka mu mwe munyamakuru bitandukanye by'umwihariko ariko ibi byiwa muri Kenya iki kitwa brightkenyanews.com aravuga ko uyu mukobwa yapfuye nyuma yo gufata inzoga nyinshi cyangwa se alcohol nyinshi. Abakoresha umukora nyambaga mwabonye uburyo uyu mukobwa waragisabukuru bamusukaga inzoga babara inshuro rimwe kabiri gatatu kandi kugeza ku inshuro ngo 19 nyine yari yakuriye yari yujuje imyaka yayo uyu mukobwa byarangiye nyine apfuye nkuko bitangazwa n'itangazamakuru byo muri Kenya. Dukesha iyi nkuru ndetse no kugeza n'ubwo bimwe mu nyamakuru byano mu Rwanda nabyo iyi nkuru byayanditse amashusho agaragara kuri internet ku wa mbere tariki 10/2021 akagaragaza uyu mukobwa utaratangajwe amazina akorerwa ibiro by'isabukuru y'imyaka 19 kubera ko ibiro by'isabukuru usanga ari nyine abantu batandukanye mu kinyime kinini gitandukanye bakinye umukino wo kuba uyu mukobwa yanywa inzoga bingana n'imyaka ngo yiwe amajwi yumvikana amashusho abamusukaga inzoga bari kugenda babara inshuro bari kumusomeza bamwe bati rimwe kabiri gatatu kuzamuka basoje uyu mukobwa yahise asinzira kuko yahise ata umutwe abura n'ubwenge. Amakuru ikinyamakuru Bright Kenya News akavuga ko uyu mukobwa yamaze kwitaba Imana kubera inzoga bamusutsemo. Abantu bose bari muri kiyo cy'isabukuru uyu mukobwa bwo kuri ubu ngubu bari gukorwa iperereza kubera urupfu rw'uyu mwana w'umukobwa. Ubundi ubushakashatsi bwerekana ko kunywa inzoga nyinshi zirengeje urugero atari ibintu byiza kuko mu maraso yawe bishobora gutuma uduce tujyana amaraso dufunga bityo gumeka bikagorana umutima kandi ushobora no guhagarara cyangwa se ugahindura uko ateraga bikaba byagutera gupfa. Isomo riri mu ino nkuru nuko atari byiza kunywa inzoga nyinshi zirengeje urugero by'umwihariko izamuka afite ubukana ndetse sina byiza kuzinywesha umuntu ku gahato kuko ashobora kurenza urugero rw'iz'umubiri we wakira bityo bikaba byamugiraho ingaruka nyine maze akasiga ubuzima nk'uyu mukobwa agataho ngaho nyine nkuko namaze kubikomozaho. Hari ibintu byinshi cyane bibi nibyo koko inzoga abantu benshi barazikunda hari uzinywa afite ngo ibibazo hari uzinywa yishimye hari uzinywa arimo arishimisha n'iki n'iki ariko burya inzoga zigira ingaruka cyangwa sigira ububi bwazo ku mubiri wacu. Iyo umuntu anywa ikinyobwa gisindisha alcohol kirimo inyura mu mara uko yakabaye nacyo na kimwe umubiri yiyundiyeho bityo igahita igera mu maraso ye byihuse iminota hagati 15 na 30 gusa ibihagije kugira ngo umuntu unywe inzoga ashonje asinde naho wafashe amafunguro mbere yo kunywa ibisindisha bigafata hagati y'iminota 30 na 30 kugira ngo asinde binyuze mu maraso. Inzoga rero ihita ikwirakwira mu ngingo zose z'umubiri cyane cyane umwijima umutima ndetse n'ubwonko. Iyo inzoga igeze mu mwijima ihindurwa nawo buhoro buhoro ku kiro cya 95% ari nabyo umubiri usigaranaho 5% bisigaye bigasohorwa mu bibi binyuze mu bihaha byifashishwa umwuka umuntu ahumeka mu mpyiko zifashishije inkari ndetse no mu ruhu binyuze mu byuye. Nk'uko maze kubikubwiraho nyine inzoga inyura mu ngingo zose ihereye mu mara kandi nako igenda cyangwa se alcohol igenda ihangiza haba mu mara ubwonko umwijima umutima ndetse n'urwungano ngogozi rwose muri rusange byose ikagenda ihangiza. Urubuga doctissimo.fr ruvuga ko inzoga zigira ingaruka ku bwonko ku rugero rumwe n'urumogi ndetse n'ibindi biyobyabwenge byose y'ubwonko maze kurirengwa n'inzoga ku kigero runaka bizana kandi izindi ngaruka zirimo gukora nabi kugenda buhoro amaso agatangira kubona nabi no kwibagirwa. Ikindi ni uko umuntu atangira gutakaza ubushobozi bwo guhuza ibikorwa by'umubiri we no kubigenzura kudandabira na se uburyo bwo kubona ibintu no gufata ibyemezo nabyo bikagenda bigabanuka. Hanyuma sibyo gusa kuko nanone kunywa inzoga nyinshi cyane bigira ingaruka z'igihe kirekire ku mubiri w'umuntu birimo ibyiciro bine. Icyiciro cya mbere kijyanye no gukoreshwa n'inzoga ubundi umuntu atangira kunywa cyangwa se kumva agasembuye. Icyiciro cya kabiri ni ugusinda noneho bya nyabyo
Icyo cyagatatu n'uguhondobera, icyo cyakane n'ugusinzira cyane. Cyangwa se rimwe na rimwe gashobora no kwajya muri koma nk'uko uyu mukobwa byatangiye biba, yamaze kunywa zira nzoga yarangiza akahita asinzira bitewe n'uko yari yabuze ubwenge. Iki cyiciro cya kane nacyo kinakomeye, umuntu wasinze yafashe igipimo cy'inzoga kirenze garama eshatu muri litiro imwe y'amaraso, kikaranwa n'umuvuduko w'amaraso uri hasi gumeka, ndetse n'igipimo cy'ubushyuhe nabyo biba biri hasi cyane. Iyo umuntu adakurikiranywe n'abaganga cyangwa se abantu bitewe n'ubushobozi bw'umubiri wiwe, aba ashobora gupfa nk'uko uyu mukobwa byarangiye bigenze. Usibye izi ngaruka kandi zigaragara ku buzima bw'umuntu wanyoye inzoga, hari izindi zigaragara mu myitwarire ye nazo zigiye zitandukanye. Muri make nubwo kunywa inzoga byo hari abantu babikunda bakumva ntibazirara ntibazireka, ndetse we n'abacuruza nabo bakabona agatubutse, kunywa inzoga nyinshi bigira ububi bwinshi. Ikaba ari n'impamvu buri gihe ugirwa inama yo kunywa mu rugero, ukanywa inzoga nkeya kugira ngo ejo n'ejo bundi uramuke. Nge nitwa ni kuingabiye, kora subscribe ku Mico TV kugira ngo ubone byinshi bitandukanye, amakuru agiye atandukanye tukomeza kugeza aho buri munsi. Ibihe byiza.